ndabasuhuza mbifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi bacu, murabizi turabakunda cyane, tubifuriza ko mukora bikagenda, abacuruzi mucuruze mwunguke. Nongeye kwigarukira, murabizi nshangazi wanyu kugira ngo mbagire inama. Noneho hari umugabo wabajije ikibazo w'umushuti wacu abaza ngo kuki hari abagore bagira umwanda. Ikibazo cy'umwanda mw'abagore mwe twese hamwe mutubabarire tube twagikemura, kuko abagabo niba bari kubona ko dufite umwanda bakaba babasha kuba babibaza ngo tubivuge, mumbabarire tube twakosora ako kantu ko kuba dufite ikibazo cy'umwanda. Murabizi nigeze kubabwiraho ikibazo cy'umwanda, ariko se nkawe wa mudamu we mwambabariye, cyangwa se na wa mukobwa we mukamenya ukuntu ibintu bigomba kugenda. Niba ufite umugabo wa mugore we, niba umugabo yiriwe mu kazi, urabizi yiriwe ahangayikira urugo, urabizi yiriwe ahangayikira minerivare y'abana, ariko se no kugira isuku biba ikibazo, nabyo bitunanire se? Murabizi kugira isuku ni ikintu cy'ingenzi, kandi ubundi bajya bavuga ngo isoko ni isoko y'ubuzima. Murabizi ko isoko ari isoko y'ubuzima koko. Nkawe wa mugore we urabizi wiriwe mu rugo, urugero ni akazi ufite, urarega n'abadamu badafite akazi bashaka abakozi, n'abadamu bafite akazi bashaka abakozi kugira ngo urugo rwabo ruhorane isuku. Kuki se bashaka umukozi kugira ngo urugo rwabo ruhorane isuku? Niyo yasuku nyine turi kugarukaho cyane, kugira ngo twumve ukuntu tugomba kugenda, twumve ko tugomba kuba twagira isuku mu ngo zacu. Murabizi rero, reba nk'urugero, umugabo wawe aratashye asanga isafuriya iteretse hariya mu muryango, igikombe abana banyweremo kiri hariya mu mbuga, iki byose biri hariya mu mbuga. Noneho urabona hari nk'abagore birirwa mu rugo, buriya n'aya amatelefone dutunze si meza y'amawatsapu, ugasanga nk'umugore yiriwe kuri watsapu cyangwa se no ku zindi mbuga za Facebook, za Instagram, Twitter zose, ugasanga ntiyafashe umwanya wo kuba yakwita ku isuku yo mu rugo. Ariko se wa mugore we, ko telefone uyifite ari iyawe, naho yenda kujya uyifite kugira ngo uyikoreshe, wewe ubanza noneho mu gihe wumva ko ufite ibyo bigomba by'isuku ugomba kubanza gukora, ubanza umenye ngo ugomba kubanza gukora isuku kugira ngo ibintu bigende neza, ku buryo umugabo atari butahe mu kanya wiriwe kuri Facebook. Reba umugabo ntabwo bimushimira, buriya abagabo ni uko bagira icyo bakarenzaho, inshingano zabo bazujuje kare, baba bazujuje pe, bazujuje bimwe bishoboka. Ubwo rero urangije aratashye, aguteye n'iyo safuriya mu muryango, aguteye n'iki gikombe mu muryango, ubwo araje arikomeje, reka yigiye no muri salo, nawe akwimera umwanya ahite yigira muri telefone, nawe akurangarane. Ubwo umugabo wanjye ngo ntabwo ngari kunyitaho, ntabwo ari kukwitaho gute? Ubwo umugabo yaza abona imyanda imeze gutya, cyangwa se hari nk'ukuntu wirirwa ku ma WhatsApp, ku ma Facebook gutyo, ugasanga umugore ntajya yogosha inzira, ariko se wa mugore we uzi wiyumva uteye gutyo, aho kugira ngo usenye, wambabariye koko ukumva ko ibintu bigomba gukorwa, aho kugira ngo usenye ukifata. Niba wumva ko isya zawe zameze, jya muri dushe uzogoshe, numara kuzogosha uze ujye mu cyumba, utegure icyumba cy'umugabo wawe, ugisase neza. Nimba buriya habaho utuntu twita utuwudi, niba icyumba kiri guhumura nabi, genda ugura utuwudi kamwe, nimba kagura 100, niba kagura angahe, numva kadahenze, ni nka 50 cyangwa 250, uze ugafate ugashyiremo, buriya kanica imibu, uze ugafata ugashyire mu cyumba, wakoropye neza, washashe uburiri, nawe witunganye. Ega kubyo n'umugabo wawe, buriya ego abagore tuba twiriwe mu rugo, tuba twiriwe mu masuku,
tugomba kugira isuku, tuba twiriwe mu rugo kugira ngo dukore isuku, abagabo bacu bataha heza hasa neza, nawe atavuga ngo afite umugore, aho kugira ngo umugabo atahe asa nkaho n'ubundi rugo nta muntu rubamo. Mbara twige kugira isuku, ukarabe, numara gukaraba ube washashe icyumba, inzira atunganye, abana barakarabye, ubu abatunganye nabo basa neza, ku buryo ari butahe abona urugo rwose rurimo umutekano, rufite n'isuku, urebe niba aya mahoro mu rugo azabura. Erega abagabo kenshi bakunda kudushakaho amakosa, buriya niyo atari kubonyeho agasanga uwo mwanda se, urumva atari ikindi kintu cy'ikibazo se, ni ikibazo gikomeye cyane. Mbara insike ukazogosha cyangwa ukazogosha, mbara abagore batogosha insike, ubundi wareka kogosha insike bitewe n'uko wenda umugabo ashobora kuba, buriya abagabo bavuga ngo igitobo kiriho ngo insya ngo kiba cyiza. Niba umugabo atazikunda, menya ko atazikunda, umenye ko ugomba kuzogosha, ukogosha inshakwa, ukagira isuku, ukamenya koza mu gitsina, nabyo zabigarukaho bigisha ukuntu bacyozamo igitsina. Mumenye ukuntu ibintu ugomba kubitwara, mugire isuku, ibyumba by'abagabo mubyiteho, mubikore neza, bijye bihora bifite isuku. Nawe ubwanyu niba umugabo atashye atahe usa neza, ukaraba, wakarabye, wisize neza, usa neza, uhumura, ku buryo mujya no gukora imibonano mpuzabitsina yumva ufite umwuka mwiza, yumva ibintu ari neza nta kibazo. Inama mbagira rero, nkomeza no kubagira, mujye mwita ku bagabo banyu, mwite kuri iyo suku yo mu rugo, mwite ku bana n'abatahe bafite isuku, ku buryo abana bataha bajya gusuza papa wabo basa neza. Babizi abana iyo papa wabo atiriwe mu rugo ataha bafite urukumbuzi. Dukurikirane isuku, ibintu bikomeze kugenda neza, mu rugo rubemo amahoro, sibyo? Urugo rubemo amahoro, rubemo umutekano, niyo mwaba mufite andi makosa, ariko ikibazo cy'umwanda ntacyo. Erega buriya niyo ufite umwanda umugabo akaba yataha, yumva n'ibyo biryo watetse wabitekanye umwanda, ubwo se yabirya afite apeti? Ntabwo yabirya afite apeti. Niba hari isuku aba yumva yuko ibintu byose birimo isuku, bimeze neza, nta kibazo. Murabizi, mwite ku isuku, ntazagire ikindi kibazo kijya kugaruka kirimo ngo umwanda. Murabizi turi abagore, tugomba kubikurikirana nk'abagore, tukagira isuku mu ngo zacu. Murabizi, ndabakunda cyane, bye bye.